cyane umupasero wagize amahirwe bakamurarika bati ngwino utuganiriza abantu twapfushije umuntu akavango ntiyari ya widini ryacu uwo nuko utigishwa nubujije cyangwa umupasero bahamagara bati ngwino ushingurire umuntu ngo twahe twaramuhagaritse uwo ninjije kuko itorero naryo ubwaryo ntabwo bari mu rusengero bose ari abakirisitu gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanegwa usenga uzaneshwa senga kaze bakunzi ba gusenga everyday nkuko bisanzwe nubundi twongeye kwakira pasteli wakunze kutuganiriza ibintu bitandukanye mu gihe gitambutse n'ubu ngubu ukabukomeje kutuganiriza ndumva agiye gutangira adusengera atwibwira twongera dukomeza nubundi kunyigisho 16 yari yatangiye kutwigisha za eschatology ndumva twabaye kaze paste mana turagushimiye turaguhimbaje gize neza uyu mwanya mwiza igitondo cy'uyu munsi kubwo urukundo n'imbabazi watugiriye ukaduha ubuzima ukaduha n'ubugingo uyu munsi wa rero tukatugihumeye ku mwuka w'abazima wawe icubahiro turi imbere yawe rero tugiye gukomeza n'inyigisho zacu za eschatology komeza ubana natwe nk'uko watangiranye natwe kugira ngo izi nyigisho zizagirire akamaro abazazumva batuye ahantu hatandukanye kandi zihembura ubugingo bwa benshi uri kumwe natwe rutuyobore mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena ni pasteri Mpazibirego Pierre agiye kubagezaho ingingo ya 11 ku nyigisho za eschatology nk'uko twaganiriye twavuze ko ingingo ya mbere ari ibihe birindwi Imana yageneye isi twavuze ko igice cya kabiri ari ubuturo bw'Imana ese ijuru dusenga Imana ibamo ribahe ingingo ya gatatu twaganire ku byumweru 70 ingingo ya kane twaganire ku bimenyetso biranga iminsi y'imperuka ingingo ya gatanu twaganire ku rupfu ingingo ya gatandatu twaganire ku bihe byo hagati tuvuga ko hagati y'umuntu upfuye n'igihe azazukira habiki noneho ingingo ya gatandatu twaganiriye ya karindwi twaganiriye ku muzuko w'abera none ingingo ya munane twaganiriye ku murage w'abera ingingo ya cyenda twaganiriye ku bahamya babiri Eliya na Enoki ingingo ya cumi twaganiriye ku ngoma y'imyaka igihumbi ingingo ya 11 tugiye kuganira ku muzuko w'abanyabyaha none ingingo ya 12 ni umurage w'abanyabyaha ese bazahembwa iki ingingo iheruka tuzaganira ishusho y'ingoma y'iteka ubu turi ku ngingo none ya 11 itubwira umuzuko w'abanyabyaha ni ukuvuga ngo hari amasezerano ko abakristo n'abanyabyaha bose bazazuka byanditswe mu Bakorinto ba mbere ryakozwe n'intumwa 24 ibyakozwe n'intumwa 24 turasoma ku murongo waho wa 15 twumva ko atubwiye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice ni 24 murongo wa 15 haravuga ati kandi niringiye Imana ntegereje icyo aba bo bategereza yuko hazabaho kuzuka kw'abakiranutsi n'abakiranirwa ijambo ry'Imana rirasubiriye ngo hazabaho kuzuka kw'abakiranutsi n'abakiranirwa ibyo biremewe bose bafite uruhare ku muzuko ariko imizuko ivugwa ubundi ni ibiri minini hari umuzuko w'abakiranutsi n'umuzuko w'abanyabyaha uretse ko umuzuko w'abakiranutsi wo ufite ibice bitatu ariko umuzuko w'abakiranutsi ufite ibice bitatu w'abanyabyaha numwe ni inike nuvuga ngo hari imizuko minini yo vuga imizuko ni ibiri kira kimenyetso kigumana n'abizera cyo gusengera umuntu akazuka ntawe kigira uwo kire umwihariko abakristo wasengera umukristo akazuka nk'uko wasengera umunyabyaha akazuka ariko azukiye kuzongera gupfa icyo gihe ni ikimenyetso kigumana n'abizera cyerekana presence y'Imana ahantu ubwo rero icyo kimenyetso kigumana n'abizera cyeberewe bose Yesu yasengeraga abizera agasengera n'abanyamahanga bakazuka nta kibazo Yesu wabifiteho ndetse pasteur tugitangira aho ngaho ubwo bivuze yuko kuba tutakiri kubona abantu bazura abandi ubwo icyo kimenyetso ntabwo kigihari ikimenyetso kiracahari Yesu ni wa wundi ntiyahindutse kuko Abaheburayo 13 murongo wa 8 aravuga ngo Yesu ko yarari ni kwa ari umunsi wanoye kandi kwa zaho iteka ryose ariko abantu nibo bahindutse
Nubango kuwa turi mwitoro lila odekia abantu bakaba bahashishikariye kugwiza iby'isi kuruta iby'ijuru byatumye imbaraga z'ibimenyetso zigumana n'abizera zigabanuka na nizo mpamvu nta nubwo bakibitekereza oya ni umuntu yapfuye nta n'umuyobozi w'itoro uvuga ngo memeretse kumushingura tubanze tumusengere tureye ko yazuka ahubwo azanye ibikoresho bisabwa kugira ngo ashingure ariko kwizera ngo memuretse mwigura nibikoresho tuzi ku Imana ihari turasenga tumara iminsi itatu yewe nuwageze mumva wenda pastor adahari ntabwo yavuga ati buretse dusenge tureko ari Imana yakora ibyo byiringiro ntabyo nani zo mpamvu Yesu we numwe byakoreka ariko abantu bikorerwamo nibo bahindutse toro gira ode kera abantu bakonje kandi ntibashushe Na akazuyaza ntambaraga rero akazuyaza kabona zo kuzura ngo ikimenyetso kigumana nabizera kigaragare ariko uwo muzuko abanyabyana bakiranutsi bose barawufite uruhare nubango hari bamwe batekereza ko abakiranutsi n'abanyabyaha bazazukira rimwe abandi bakavuga ko bazazuka mu bihe bitendukanye ariko twumva uko biri tubwira hariya muri Matayo ibice byaho ni 25:34 aravuga ngo umwami azabwira abari iburyo bwe ati nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha muraga ubwami bwabatunganijwe uhereye ku kuremwa kw'isi noneho hano ku murongo wa 44 bavuga ngo azabwira abari bumoso ati nimuve aho ndi mwabivumemwe muje mu muriro w'iteka watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be nubwo ngo byari bari bari hamwe aya magambo abwira abantu bari hamwe azabwira aba yongera abwire nawe biragaragara ko bari bari hamwe kuko ijambo ry'Imana ryanditswe muri Maraki igice cya 3:20 kugeza kumunongo wa 22 muri Maraki hari amagambo atubwira avuga ko hano 20 avuga ngo ariko mwebweho hano aravuga ngo abubaha izina ryanje izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo maze muzasohoka mu kinagire cy'inyana zo mu kiraro kandi muzaribatira abanyabyaha hasi bazabiva umunsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho ni kuyiteka nyiringabo avuga ruba ngo bazabazukiye rimwe ariko uko abakiranutse bazazukira ubugingo buhoraho bazaba ari bazima abanyabyaha kuba bazazukira gupfa ijambo ry'Imana ruba ngo abakiranutse bazaba ari bata ruba ngo ababemeza ko bazazukira rimwe ko ntabwo mwaba muzuse mu buryo butamu bihe bitandukanye ngo mubari bate anga Maraki avuze ko bazabari bata bigaragara ko bazabazukiye rimwe bamwe ari abo gupfa iteka ryose abandi ari abo kubaho iteka ryose ubundi abanyabyaha nabo ntabwo bazapfa ariko bazababazwa iteka ryose niho bazabohereza abanyabyaha bazapfa nese ko hari abantu bigisha bakavuga bati Imana ntago ishobora kuzafata abantu yaremye ngo ibareke bazajye bahora babo bari iteka ryose izo si inyigisho z'ubuyobe oya ni uguhitamo nubangwa Imana ahisemo umunezero w'iteka n'umubaro w'iteka ngo hitamo ntabwo ari Imana iwubahaye bitewe n'ibyo bakoze nibo ahubwo Imana irakubwira ngo kugira ngo uyinjire mu munezero w'iteka kora ibi kugira ngo yinjire mu mubaro w'iteka nuwakoze ibi none hitamo nuwabihisemo si Imana yabihaye kuko hano haravuga ngo azabwira bari buryo bwe ngo muza data yahaye umugisha muraga ubwami bw'iteka mwasezeraniwe kuva ku kuragwa kuremwa kw'isi nari nshoje muramfungura ibyo birazwe naye ngamba gusa muranyambika nari mfite inyota mu mbico kunywa nari ndi umushitsi muranshumbikira naye ndi mu nzu imbe muransura naye ndi mutaru muransura ariko ngo azabwira abo bibumoso ngo ntago mwakoze ibyo ubwo rwo guhitamo kurahari ibikori kugira ngo uzabe muri wa mugabane wo ubuzima bunejeje buzabaho bwiteka ariko uzahitamo nyine ibibi azaba mu bibi iteka ryose nubwo atazapfa ariko azababazwa iteka ryose yo ndabasezerana aba rero bavuga batya bitwa abapose menarisa bavuga ko bazazukira rimwe bifashisha iyo mirongo hano muri Abakorinto ba mbere ibice 15 ho
Paolo yashatse kugaragaza ko bitazabiri kubera rimwe. Abakorinto wa mbere 15 aravuga hati. Murongo wa 50 na 51 avuga ngo nuko bene data icyo mvuga ni iki? Yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi ibibora bitabasha kuragwa bitabora. Dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mukanya gato ndetse mukanya nkako guhumbya ubwo impanda imbere ukizavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe duhindurwe aba nabakiranutsi gusa pe Paul avuze kuko nta gupfite ka ryose agaragaje agaragaje ahubwo kuzazuka abantu bazukira ubugingo buhoraho avuga babandi bazaba bakiro kugeza kukugaruka k'umwami Yesu avuga ko nabandi basinziriye mu mwami ijambo ry'Imana ngo ivuga ngo nibo bazabanza kuzuka none twe nabo turagubwigo bwiteka aha nabakiranutsi gusa bavuga ubwo noneho ro kuko umuntu wapfuye adahitamo umuntu wapfuye yafashe icerekezo nico tigihinduka rimwe nari musanga abapasere kubwo ubujiji avanga nje sinashingura umupagani ngo nje sinashingura umuntu wirindi torero ubwo ni ubujiji ese wa mugani pasite turaha nkubu umuntu yitabye Imana akaba nta dini na rimwe wenda yabarizwagamo ariko noneho nk'ahantu yapfiriye muri urwo rugo bakajya gusaba umuntu umupasteri runaka wenda aze kuya yera mihango yose bakugira ngo bashingure umuntu ijyanye n'idini ngo babikore babikora umupasteri ugize amahirwe agahamagarwa aho umuntu yapfuye ubundi wapfuye kuko atagihinduka singombwa ngo uvuge ibye kubera ko abapasteri batigishijwe imihango yo gushingura birabagora kugira ngo aje gushingura wirindi torero kuko bavuga ku murambo ariko ntabwo ariko bibiri ivuga kuko niba umuntu wapfuye atagihinduka uramuvugira hiye kuko nubwo mwamushima ngo yakoze byiza ntacyo birahinduka ntacyo nubiri buhindura nubwo mwamugaya ngo yakoze nabi yashobora kuba yarakoze ibyakoko ariko akaba yihaniye ibyo jo ubwo rero abantu basomye ijambo ry'Imana neza birinda kuvuga ku wapfuye cyane ubundi ijambo ry'Imana yavuga ngo imirimo izamuherekeza ntabwo ari amagambo y'abantu ahubwo ni ibyiza yakoze yihesha ubugingo ntabwo ari imirimo amagambo abantu bavuga abantu barafana uwabagiriye neza wese bamuvuga neza ariko abagize neza bose siko ari abana b'Imana iyo ni imirimo y'amaboko noneho rero hari iyo umupasiteri bamuraritse bati ngo ibintu dushingurira umuntu cyangwa umuntu ugiye gupfa bati nshaka ko kanaka ari umpambishe umupasiteri agize amahirwe araprofita yigisha bahari kuko kwigisha wapfuye ntacyo biramumarira anabibutsa iby'ubugingo bw'iteka ababwiye no ku rupfu rw'iteka nyine kugira ngo babone uko bafata imyanzuro yo kwitegura ubwo rero pasiteri akwiriye kwemera gushingura umuntu wese bamuhamagariye kuko yaba umupagani ntahindura ikintu yaba umukristo ntahindura ikintu abafite ikibazo nabagatulika kuko bafite purigatoire kandi iyo purigatoire ikaba ihanagura ibyaha byabamwe barangije gupfa barangije gupfa angoro umugatulika byamugora gushingura umuntu w'irindi dini byamugora asubundi pasti icyo kintu cyaturutse cya purigatoire ko nta muri bibiliya ko nta hantu nzi kivugwa kiri muri tradition uvuga ngo ara akarande kabagatulika akaradisi babyita karande ni imigenzo y'idini idahuye n'ibyanditswe byera noneho ni gute se imigenzo y'idini idahuje n'ibyanditswe byera abantu bayifata girira icyo abantu bakayigendera nizo mpamvu abantu bakurikije ijambo ry'Imana Yesu aba naragarutse igituma abantu batanakizwa abigishwa ibintu bitari byo bitandukanye bituma badakizwa ngo Yesu agaruke ajane itorero none nkari ya mabwiriza yo kuvanga umuntu arapfa yamara gupfa ngo akagira haruhukira ahitwa purigatori ku buryo abantu bamusengera Imana ikagira icyihindura icyiza atakoza kiri mu mubiri kiraza giti nicyo kibazo none n'abakristo bakabyemera ngo nibyo ngo ibandi zamwakira ngo kubwa amasengesho yabera bigatuma batanga umutungo mwinshi wo gutunganya imva ngo ibe nziza bahora buri gitondo batura amasengesho ngo umuntu azazuka none umuntu akibwira se umugaturika wihe umupagani wariwe n'intare ajya mu iye purigatori
noneho rero ugasanga bose nurujijo rukomeye kuvuga ngo umuntu wapfuye ngo araharuhukira ngo ari umunyabya kugira ngo azatungane ahayo abasha gutunganirizwa ico ni ikinyoma umugaturiko ro gushingira ubiri ridiri rya mugora ariko umuporoso kuko twemera ko nta gihinduka kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo imirimo yose twerekeje amahoko tuyikorana umwete kuko ngo ahikuzimu nta kumenya nta gutekereza nta migambi nta gahunda y'ubuzima nta mishinga umuporoso we abagize abahirwe arahagera rero akiyirwa aravuga kuri kuko Imana niyiza umutima we ahubwo akaganiriza abatese mwarizeye mwarihariye none agaprofita abirihariye agahakura umusaruro ugaragara w'abakristo kuko baba bafite ubwoba iyo serikeye irambitse buri wese ari kuvuga ati ejo se muntu ejo ninge buri muntu wese atayitekereza ayayitekereza ako ntiwabona ninge urakurikiraho kuko twese tuzakurikirana ntiwabona ejo ndabuwa kabiri none iyo pastor avuze barapfukama ko kajya bakarambarara akabafatira muri bwa bwoba ikagira Imana ikora igitangaza none benshi bagakirizwamo umupastor wagize amahirwe bakamurarika bati ngwino utuganiriza abantu twapfushije umuntu akavuga ngo ntiwari ya widini ryacu uwo ni ukutigishwa n'ubujiji cyangwa umupasiteri bahamagara bati ngwino ushingurire umuntu ngo twari twaramuhagaritse uwo ni injiji kuko itorero naryo ubwaryo ntabwo abari mu rusengero bose ari abakirisitu kandi amasengesho pasi arasengera umuntu wapfuye ntabwo ahindura ngo amuheshe ubugingo nizo mpamvu agomba kwemera gushingura bose uzabona ubugingo akabuhabwa ko ntabwo Imana izaguciraho iteka ngo ashingure umupagani kandi umuntu atabasha kumenya ko ubugingo bw'undi wihuremera niba kijwe niba takijwe ibyo bira ibyo biramureba nta n'umugore wawe mubana ntabwo wamenya reyerema umutima we nkuko Imana ibizi kuko abakorinto ba mbere bice bimurongo wa 10 n'uwa 11 aravuga ngo ninde wamenya ibyo ndatekereza ijambo ry'Imana aravuga ngo ntawe kereka ahubwo ngo umwuka uwo muntu umurimo ubwe n'umenye ibyo atekereza kuko amurimo baravango ni iby'Imana nuko ntabwo wamenya udafite umwuka w'Imana nubanga udafite umwuka wa Jade de Dieu ntiwamenya ibyo Jade de Dieu atekereza udafite umwuka wa mpazi birego ntiwamenya umpazi rero atekereza udafite umwuka w'Imana ntiwamenya iby'Imana noneho kuvanga uyu nguyu afite ubugingo cyangwa ntabufite ntibikureba rira jambo rivanga imirimo yabizabaherekeza ni ibyo bakoze bihesha ubugingo ntabwo aritemwa abagambo abantu bamuvugaho bamushima kandi gushima bizarimbuza benshi kuko bashima muri fanatisme buri wese akurikije uwamugiriye neza ntabwo dukurikiza kuri umuntu afite ubugingo ahubwo dukurikiza kuri umuntu yaba yarakugiriye neza wakugiriye nabi rero uramuvuma wakugiriye neza ukamushima ibyo nta gihamya gihari ko umuntu ari mu maboko y'Imana nizo mpamvu babandi bakiri bazima aho ngaho niho ufite umurimo ukomeye cyane abapfuye rero bazazuka ariko ijambo ry'Imana ritubwira ko abapagani hano mu byahishwe 20 bo bazazukira gucirwaho iteka Daniyeli yaravuze ngo benshi muri bo bazaba barasinziriye ni Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 2 ngo bazazukwa bazakanguka benshi bazakangukira ubugingo buhoraho abandi bazakangukira gucirwaho iteka no gusuzugurwa iteka ryose nubwo ngo byose bizabiteka byabugingo buhoraho ni iteka byaba ubuzima bwo kurimbuka nabwo ni iteka kuko zabakireho iteka hariya mu byahishwe 20 ayo magambo arahari umurongo waho turatangira ku murongo byahishwe 20 umurongo wa 8 iyo myaka 1000 nishira satana azabohorwa avo yarari abohewe azasohoka aje kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi Goge na Magoge kugira ngo yakoranirize intambara umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja bazazamuka bakwira isi yose bagota amahema y'ingabo z'abera n'umugukundwa umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike kandi satani wayobyaga ajugunye muri ya nyanja k'umuriro n'amazuku irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose byose ni iteka kubabara ubutagira iherezo
nu kugira munezero n'ibyishimo bitagira iherezo nubango abanyabyaha umuzuko wabo bazazuka hano ku gice cya kabiri kuko hano igice cya mbere kizaba ari umuzuko w'abakiranutsi hano ku murongo wa gatandatu ibyashije 20 bavuga ngo ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahigwa kandi nuwera urupfu rwa kabinje ubasha kugira ico rutwara abameze batyo ahubwo bazaba batambye b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo imyaka igihumbi. Iyo myaka igihumbi nishira urumva ko bamwe bazutse mbere y'imyaka igihumbi abandi bazutse nyuma y'imyaka igihumbi. Urumva ngo ntaho bahuriye kugira ngo babari bate nko muri Malaki. Kandi hariya muri Danieli naho hagaragara ko bazabibereye imwe ko bamwe bazazukira ubugingo buhoraho abandi bazukire gukorwa n'isoni no gusuzugura iteka ryose bibereye rimwe ariko byose bibe iteka. Abanyabyaha rero iyo bapfuye baje kuzima. Ariko uruhukiro bw'abanyabyaha bamaze gupfa butandukanye n'ubwo abakiranutsi kuko Yesu yasezeraniye umwambuzi ko turi bubane muri paradiso. Kandi umwenda ukingirije aho maze gutabukamo kabiri ijambo ry'Imana yavuga ngo ibitare biratigita isi iratigita ibitare birameneka mbona intumbi zabera zizutse zihagurutse zinyanyagira mu murwa anga kugira ngo Yesu ahuze bari barasinziriye mu isezerano rya kera n'isezerano rishya bose babona uburukiro bwa paradizo. Abanyabyaha bari ikuzimu ariko ntibaragira igihe cyo kubabazwa iteka ryose kuko ntabwo ikuzimu ntabwo ari gihonome. Bivuze ngo umuntu akimara gupfa ari umunyabyaha ahita gikuzimu abikuzimu ariko ntabwo aje ahantu ho kubabazwa ahubwo nahantu ategereje kuzaja muri gihonome nyuma y'uyu muzuko wa kabiri wabo. Ubwo siho siho aba katolike bavuga ko ari muri purgatory. Aho ni purgatory. Ni purgatory baba di bapfira abanyabyaha bahita purgatory. Ariko aho ngaho ikuzimu ntabwo abanyabyaha bababazwa. N'abakiranutsi muri paradizo ntibahabwa ibyiza. Barategereje kugira ngo umuzuko wabo wakiranutse nuba bahabwe ibyiza basezeranijwe ariko n'abanyabyaha nabo umuzuko wabo nugera bacirweho iteka ryabagenewe. Ubwo nuba ngo iyo myaka igihumbi ishize nibwo aba banyabyaha bazazuka uzitwa umuzuko wa kabiri munini. Umuzuko wa mbere n'uw'abakiranutse, umuzuko wa kabiri n'uw'abanyabyaha bazazukira gucirwaho iteka no gusuzugurwa n'ubundi byose bizaba ari iteka ryose. Rero abantu benshi babyibazaho cyane bakavuga ngo buriya agiye ahantu ho kubabarizwa, buriya agiye ahantu ho gukirizwa. Uriya mugani wa Lazaro n'umukire ntabwo nifse ni umugani. Ni ukuvuga ngo ntabwo byabaye ahubwo batanze ishusho yuko bizamera bijya abantu bamaze kubona ibyiza abandi bamaze guhabwa ibibi. Ura ni umugani? Ni umugani. None washushanyaga abafarisayo, ni ukuvuga ngo abafarisayo ni itorero. Itorero ryaranzwe riratotezwa. Ubundi umugani wa Lazaro n'umukire ushushanya abafarisayo ni itorero. Ura mukire yashushanya abafarisayo byari idini rikomeye rifite imbaraga. Itoro ritangiye abafariseo bararitoteza, abayuda bararitoteza, ariko baritoteje noneho bigiye kuzahinduka Yesu agarutse mu bwiza bwe. Abafarisayo kuko atarabize bakiriso bazaribuka, noneho rya toro ryongere ribigaranzure ribaje hejuru, noneho bageranye umunezero w'itorero nyuma wo kuzuka kw'abera n'umubabaro w'abafarisayo batizeye Yesu. Bagibaye mu byiza bakiri ku isi, batoteza itorero bakiri ku isi. Itorero rirababazwa rikiri ku isi, ariko Yesu agarutse binjiye mu bwami bw'iteka binjira mu munezero. Babandi aho bari kubabarizwa noneho bataka, ubwo nicyo kiganiro batanga bari kwerekana ukuntu umubabaro w'abanyabyaha uzaba ukabije. Bazaba bifuza, urabona ijwi rya Lazaro asubiza ngo hano naho ngaho ntibyashoboka ko nta wavaho ngo aze hano, nta n'uwava hano ngo azaho, kuko hari umworera ukabije. Ni ukuvuga ngo abanyabyaha n'abakiranutsi bamaze gupfa ntabwo bongera kugira ihuriro.
parahorira haba ikuzimu bamwe bari muri paradise abandi bari ikuzimu ntahurira haba muri mwijuru bazaja mu kimubwami bw'iteka nikuzimu no muri gihe no me mu mubabaro witeka ntahuriro bazaba bayifitanye nizo mpamvu babiye ngo hari umworera nta wava ngo aze hano nta wava ngo ijwaja biri muri bibiliya iyo nguri muri bibiliya 16:19 nta wavaho ngo azaha nta nuwavaha ngo ajaho wari umugani wo kugereranya itorero n'abafarisayo nabandi bose batamwize bazaba barapfuye arabo kuribuka ubwo rico giye cyageho none bari kubabazwa nibwo batanze ico kiganiro uko kiza uko camera n'ese uburyo biri muri biri biblique bible igaragaza yuko yari umugani ibintu umugani mutunzi Lazaro ni nk'ikigeranyo ngo bangu umwana w'ikirara umwana w'ikirara wavuye iwabo agasiga igihugu cyabo akaza mu gihugu cya kure agakena agasangira n'ingurube akisubiraho akagaruka sakamwakira bakabaga n'ikiryo ngiye ni mfashanye igihe nubwira ngo bakwereke uko bizamera none ubiguhetere no kwihana agira ngo nzabe hariya ameze kuriya ahubwo reka mbitemo hano icyatuma mba hano ni iki hari ibyo usabwa by'abakiranutsi ubwo ni ukuvuga ngo abanyabyaha b'umurage wabo ni ukurimbuka nta kindi nta kuvuga ngo bazagira ibihembo ibihembo byabo ni inyanja yakuburiro n'amazuku kuko hano muri Mateyo 25 n'ubundi hari amagambo ahari atubwira ngo Mateyo 25:46 haravuga hati abo bazaja mu ihaniro ry'iteka naho abakiranutsi bazaja mu bugingo buhoraho urumva ko abo bazaja mu ihaniro ry'iteka abakiranutsi bazaja mu bugingo buhoraho abangaba rero ntahuriro bazaba bafitanye kuko ayo magambo hano muri Luka 16 murongo wa 19 urabona handitse ngo umugani w'umutunzi n'umukene sumugani umutunzi n'umukene hari umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri n'ibitare byiza iminsi yose agahora adamaraye kandi hariho n'umukene witwaga Lazaro urabona titre handitse ngo umugani nibyo witwaga Lazaro noneho hano baravuga ngo wahoraga aryamye ku muryango wo mukire umubiri we wuzuyeho ibisebe imbwa nazo zarazaga zikamurigata mu bisebe kandi yifuzaga guhazwa n'ubuvungunyuka buva ku meza y'umutunzi ani ya muryango aravuga ngo bukeye umukene arapfa abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu n'umutunzi nawe arapfa arahambwa ageze kuzimu arababazwa cyane yubu ya maso areba Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cye arataka ati Aburahamu sogokuru mbabarira wohereza Lazaro akoze isonga ry'urutoke rye mutuzi antonyangirize kururimi kuko mbabazwa n'uyu muriro Aburahamu aramubwira ati mwana wanje ibuka yuko abahaiwe ibyiza byawe ukiriho Lazaro nawe yahawe ibibi none aguwe neza hano naho wowe urababazwa cyane kandi uretse n'ibyo dore hariho umworera munini bikabije hagati yacu namwe washiriweho kugira ngo abashaka kuvaho hano kuzaho muri batabibasha kandi nabava aho batagera hano nawe ati ndakwinginze sogokuru ngo nibura umwohereze kwa data kuko mfite bene data batanu ababurire ngo nabo batazaza aha hantu ho kubabarizwa cyane urumva ya predication andu umuntu wapfuye ibiteye ubwoba hano rero bango ukumva ukuntu wamukire yavuze yaravuze ati ndi kubabazwa niba bitashoboka ngo uraho ngahagera hanga bikaba bitashoboka ngo uri hano nabageraho
nono munyoherereza je kumbwirira basigaye bene data mfite batanu ababwire ngo bihane kuko hano ndi kubabara cyane batazahaza urukumbu ngo ari kwifuza kuba yarabaye umukristo yaba gifite amahirwe agifite amahirwe ariko kuko habaye nani separation totale yaba yari abagaturika bari kuvuga bati ibi birashoboka purgatory kuri purgatory uyu muntu uri kuvuga ati ndi kubabazwa none wa gaturika bo bamusengera uretse ko abagaturika basengera uri kuzimu nyine muri purgatory uyu mubabara utaraba abarubwira ngo hanagurwe ibyaha uzinjire muri paradiso ariko urabona ko uyu nguye ari gusaba amahirwe atakibonye nuko bango abapfu yarabanyabyaha batekereje kuzazuka bacirwaho iteka basuzugwa iteka ryose badapfa ariko babazwa iteka ryose ni wa muzuko noneho wa kabiri w'abanyabyaha wanditswe muri aha byashuye 20 hariya ku murongo wa 7 kugeza kwa 11 nuko bango abakiranutsi bazazukira ubugingo buhoraho n'abanyabyaha bazukire gucirwaho iteka no gusuzugurwa rero amahirwe yo wagira ugiye gupfa kandi byiza nuko umuntu ugiye gupfa yavuga uzamushingura nibyo byaba byiza mbere yuko apfa ngo usishwe n'impanuka atari yabyiteguye nuko bango agomba kuba yarabwiye umudamu we cyangwa akabwira ababyeyi ni byiza kubera ni byiza cyane kugira ngo wakwangaga ataguhagarara hejuru ni byiza cyane eh nubonize kuba wapfuye nta kindi kintu buzivu ngubwo oya ariko uko kwishima kwe ubushaka nuko ukaburizamo kwishima kwe uko ari igihe mamuri mufitanye urukiko pastere afitanye urubanza muri tribunal de grande instance na bishop we ariko bishop akaba mwangana aramwirukanye noneho iyo wamupasera apfuye baravuga bati nani bishop aramukorera imihango urumva imihango amukoreye niyo kumunwa ntabwo ariyo kumutima kuko bari kuvuga ati icyamba arakagenda nyine cyamba ntazuke mujyukuri abantu bari baratandukanye ku isi noneho kuvuga ngo kuko yahasengeraga bakaba agiye kujya kumusabira kandi yari yaramwirukanye cyangwa se barashwanye akamukunda ariko ari intumbi ya mwangaga akiriho ibyo bindi bavuga ngo ni ukumukundura umamo niba ari urumamo akamukunda atakiriho atakiriho ariko ubwiye madamu ati ni mfa uzabwirire kanaka byaba byiza kuruta uretse ko n'uwo muntu uvuga ngo nzashingwe na kanaka sinshaka gushingurwa na kanaka abamwanze nawe ubwo nawe ubugingo bwe buri ku manegeka kuko niba mvuze ngo ngiye gupfa ariko pasera nge ntangereho seke uri ku manegeka nawe kuko umukristo ntabwo yaba yaramusabye imbabazi ahubwo noneho ntiyongere guhangayika ibiraba mu gihe cyo gushingura abantu benshi rero baravuga ati kanaka ari uzanshingura kubera bakivitanye inzika zikiriho ariko barakwiye kuzikuraho bagihumeka kugira ngo azabohoke wa unda azaze kumuhambisha navuga ibyiza ibitari byo biza azabiburane ariko wa unda yakiranutse noneho uzi nko kuba warakiranutse ku bintu byinshi gusa kukuvuze ngo kanaka zankingure kuko wanze kanaka yego ako kanaka kazaba ariko konyereka kubuzi aho nabahisemo n'izo mpamvu abayehova batanga impamvu zimwe zigara zimwe na zimwe bavuga bati nk'amatora watora Jado ahanganye na mpazi birego utanga mpazi birego nyine n'iki kibazo urumva nibuhisemo a wanze b bya babati ngizo zirahari wowe urumva byaba bite uti a urugwango hari ikibazo hagati yawe na b wabaye mu Rwanda shaka wa a b wayihoreye uri umukristo ndi yakabaye atyo aho rero urumva ko umukristo agakwiye gufata impande zombi akavuga ati bose ndabakunda yego ubwo rero amatora yamunanira umukristo rero keretse hagiye habaho akandiko kavuga ngo ndatanga rimwe kuri babiri bose ndabatora ntabwo byashoboka nyine ni yagoshi ni ubaye ni yagoshi ni yagoshi icyo gihe n'uyu cyangwa n'uyu ni iburyo cyangwa ni ibumoso noneho turasengera bene data batarakizwa kuko urupfu ruratungurana cyane nta wamenya gutegura ngo azapfa ryari ariko umuntu ijambo ry'Imana ravuga ngo mwari mukwiriye guhora mwiteguye kuko mutazi umunsi n'igihe
niko Yesu yavuze mwari mukwiriye guhora mwiteguye kuko mutazi umunsi n'igihe abanyabyaha rero batarakizwa ijambo ry'Imana ravuga ngo ntabwo uwiteka atinze isezerano rye yanditswe muri Petero ya kabiri buriya Yesu kutaza n'imbabazi z'Imana ntabwo Yesu kutaza ari ukugira ngo ate oya n'imbabazi zikiriho gatatu mungu cenda ravuga ngo umwami Imana ntitsinze isezerano ryayo kuko bamwe batekereza yuko iritinza ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka ahubwo ishaka ko bose bihana kubera Imana ishaka ko abantu bose bihana kandi ikaba yaraduhaye guhitamo ariko ikababazwa n'uko duhitamo nabi ariko ikanga kutwaka umudendezo urumva hari ibintu bibabaza abantu kubura umudendezo Imana rero ntiyawukwaka ariko iyo uguhaye ukawukoresha bidasa n'iby'Imana ishaka ara mu bagarati aravuga ngo bene data ibice bitanu murongo wa 13 mwahamagariwe umudendezo ariko ntimugire umudendezo rwitwazo rwo kugendera mu mubiri uvuga ngo umudendezo Imana yatanze ahubwo abantu bawukoresheje gukora ibizira ariko aba abantu bakoresha umudendezo gukora ibyiza ni nkuko bavuga ngo biraruhije kumutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana Ira jambo rivuga ngo biraruhije ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana abantu bamwe bafata bavuga ko abakire batazajya mu ijuru oya abakire bose abakire bazajya mu ijuru n'abakene bazajya mu ijuru ariko ahubwo umukire wasangiye ubutunzi bwe na rubanda azaba afite ingorano irishi y'umukene kubera ko umukene n'ubundi ntacyo yari afite cyo kugira ntacyo gutanga afite ariko umukire udatanga ni ufite ikibazo umukire udatanga ni ufite ikibazo nanone kandi umukire ufite bya bintu byo gutanga akabitanga afite ingorano zirenze z'umukene kuko umukene ntabyo yari afite byo gutanga eho nuba ngo umukire yaba ku rwego rw'imbere kuko yatabaye benshi urumva ingorano rero zirahari umukene nawe ntiyabuzwa ubugingo no kutagira icyo atanga ubugingo butangwa n'umutima utunganiye Imana ariko umukire watanze afite ingorano nyinshi kuko yatabaye benshi ntabwo rero kondisiyo yo kuba umukire bisobanura umuntu uzabona ubugingo ahubwo biterwa n'uko wabiyoboye wabwifashemo ariko umuntu ufite akaga ahubwo ni umukire udatanga nese pasitori aho ngaho nyine bavuga ngo biragoye kumutunzi yakinjira mu bwami bw'Imana nuko benshi babugira bakanga kubutanga bukabategeka ibyo bashaka kuvuga umuntu arabukunda yamara kubukunda akawurutisha Imana no kuvuga ngo igereranya ryinshi usanga abakire gutunga ubukire n'ubundi barabikunda kuko yabifata akabisangira n'undi muntu biramujije na biramugora biramugora kuba yafata amafaranga akayahereza umuntu azi ukuntu we yayaruhiye yego biramugora nanizo mpamvu yose yahereye kuri rya jambo ngo fata ubutunzi bwawe ubugurishe uha amafaranga bakene akabararakaye nuko benshi babukunda kubugwiza ariko kubusangira na rubanda bikabananira ariko wabasha kubusangira na rubanda ntabwo yahomba kandi yabona ubugingo buhoraho kandi yatabara benshi kurusha umukene nuvuga ngo umukire ukijijwe mu by'ukuri atabesha yahabwa ingororano kurusha umukene kuko aba afite benshi yatabaye kandi Imana ntabwo yamuhomye ngo kubera yatanze oya ariko abantu benshi babona ko gutanga harimo igihombo ndasabira rero bene data b'abapagani kugira ngo bibaze kuri iri jambo umuzuko wa kabiri kuko nta wakwifuza kuzuka umuzuko wa kabiri ijambo ry'Imana yatubwira ngo ufite uruhare ku muzuko wa mbere arahirwa kandi nuwera abameze batyo ntacu rupfu rwa kabiri ruzabatwara ahubwo bazitwa abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nawe iyo myaka igihumbi abafite amahirwe n'abazazuka ku muzuko wa mbere kuko bazahabwa ubugingo bw'iteka n'abazazuka ku muzuko wa kabiri nabo kubabazwa iteka ryose nta wabyifuriza undi abapagani baracafite amahirwe umunsi wa none Imana nayo suko yatinze isezerano ryayo ubwo nuko ibakunda bihanye rero uyu munsi wa none bose bahabwa ubugingo buhoraho kuko Imana ishaka ko bose babona ubugingo Imana yacu idusange kandi idufashe mu izina rya Yesu Amen. Amena Imana turagushimiye turaguhimbaye kubw'ijambo ryawe
ijambo rye ratubira ngo natwe abazaba kiriho kugeza kugaruka ku mwami tutazabanziriza nato azaba arasinziriye ahubwo abasinziriye mu mwami ni wazabanza kuzuka ariko twe naho duhindirwe abasha twambara umubiri w'ubwiza dusanga ne Yesu Kristo mu bicu ndasengera rero abanyabyaha batabarizwa mu muzuko wa mbere kugira ngo bikubita gashi uyu munsi wa none ijambo rigere ku mitima yabo bihane kuko Uwiteka ntatinze isezerano aho bashaka ko abandi batarihana nabo baza bakihana bakazahabwa ubugingo buhoraho kandi Imana irabakunda mbasabiye kuzabona ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu amen. Pasere mpazi birego nimero ya telefone WhatsApp 0786 6 6 6 2 0 0786 6 6 6 2 0 ni WhatsApp ushaka kuduhamagara azaduhamagare murakoze gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunganegwa usenga uzaneshwa senga